N'imwe nakoze. Wakoze kureba kariya ndisha umubiri gusa. Ikibazo cyawe wamenyereye ebyiri, indende n'ingufiya. Ijya mfite imwe, menyera imwe, nta yindi mfite. Ibyo nari nshoboye byose ntabikoze. Urajyaye. Reka nzubwire abo wifuza, ntabwo ari we wamenyereye indende n'ingufiya. Njye mfite imwe, ntabwo mfite ebyiri. Wamenyereye indende n'ingufiya, yimenyere. Ndakubabaza. Yambaye nka data, ntabwo byoroshye. Wari uri kumbwira ngo umwana we bazamukinda. Wabiretse mudugudu urangiye, na n'ubu ndakibaza, umwana ugiye kumushakaho iki? Kene yanjye itone ni imfura y'u Rwanda, ni imana y'u Rwanda, ntabwo ijya yona. Ariko yambwiye ngo azamutemagura, ngo azamucocagura, ngo kubera ngo ihene yanjye ngo yaramwoneye. Ibese ko yanambwiye, mudugudu, ngiye ngo ararara mu nzira zanjye zitemagure, azicocagure. Nga turiya tugori witereye hariya, reba kariya karima k'igikoni kawe witereyemo utugori twiza twa hybride, araje ngo aje gutemagura, nta na kimwe ngo usigaye icyo warokoramo. Ngambwire nambwiye. Kwirashya ni kwingana. Yamwa yono ni nini none se? Umva se. Rekure. Umva mbwira chérie, ndakwinginze bose, reka tujye kubisubiramo rimwe gusa, iri n'ibinaniro utongera.